to the hearts, love to the world. Let there be peace around the world. Let there be joy around the world. Let there be hope around the world. Let there be love around the world. Let there be love. Somehow, changing our hearts, changing our world. I know our God, He can do. His love is strong, His word is true. We need to take the good news into our hearts, into our world.
ariko se mwana wanjye wabaye iki ntacyo mama ko nde ufite umubabaro n'agahinda wabaye iki ntacyo da umaranye iminsi umubabaro n'agahinda n'ibitekerezo byinshi niki ufite iki kibazo kamureke no zamuka unzamurire kiriya gitoki kirimo inkingi Kino cyambere. Eh cyambere kirimo inkingi. Sambaye kubyawe rekabuke. Reka
nze gusa kuri uga na hamwe kota yacu naza ntuze no kumwakirira igikapu ngo kijyane mu nzu niko wacinziwe ntabwo ari we mbaza wambwa akazi we ntabwo uzi ko hano ari mu rugo rwanjye genda kubaza barangiza ukakirebesha hasi ukarya ibyangerega nta n'isoni niko ntabwo ari we mbaza nta soni nta soni ni ibyo byabaye nga ni ibyo byabaye nta soni nangwa ni ibyo byabaye cyane iyo mpamvu utaje kumfata ku gibuga cy'indege ndakubaza ni ibiki byabaye aha ngaha reka nkereke ndakura twumvikane se twumvikane ndakereke njye ntasa nikaranzuza ubwanjye tege twumvikane ushobora gutuza ntuza se n'uziki ntuza n'uziki ni mbwa akazi nk'uko ziratuza ubwanjye mu rugo rwawe ni mbwa twita umwana wanjye atwite se atwite ihara atada twite nka soni tege tuza tuza guma ngo naje kwese iyi foto reyitse iyi foto urayizi urimo urasakuza wisakurisha ibintu byose ni wowe wabikoze urimo urasakuza gutya ibintu byose wabiteye mbabarira wambabariye koko mbabarira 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 ngomba kubwira ikintu kimwe uzongera kwisaza gutya ngeza kwicara muri iyi nzu uranyumva kuva uyu munsi mvuze ngo iki uzajya usesa mu cyumba cy'abashyitsi niwe uzajya urara uranyumva yego
ugomba kuzajya ureba icyumba cy'abashyitsi kuva uyu munsi. Yego. None agacaho. Mama, ubu ngubu ni ibiki rwose uba wakoze? Erega mba ndi mu tundi turimo twinshi. Ubuze ubu ngewe mpinguye nzi ko wahishije, noneho dore ibintu bibereyemo. Sinzi ahantu wari wanagiye wasanga wagiye kwirirwa urondogwa. Ihangane, bakenye ikijumba. Ubu ngubu uze mura ihangane, ugiye guhita bishya. Ihangane, ihangane, wihekenye akira, wihekenye aka kajumba. N'amashyiga ni amuriro, ukoze ubundi biba bitagasanga. Nzanira utwo dukwihariya. Ikandi shyira ku ziko.